Aho umuntu abona ko ibintu bimucanze, Imana yijya ibicangura. Bisirayeli bageze ku Nyanja Itukura, Imana irabicangura. Uhawe ikaze ku Ijwi ry'Ihumure TV. Imana Data wa twese, turagushimye, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye ko wera kandi ugakiranuka. Mana, tugushimiye imbabazi zawe nyinshi n'urukundo, tugushimiye ko wabanye natwe. Izina ryawe nirihimbazwe. Mwami Imana, watubaye mu ruhande rwacu, warahabaye aho twebwe tutari kwibera amaso, tubera amaso. Izina ryawe nirihimbazwe. Aya masaha turagushimiye, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye ko wabanye natwe iminsi yose itambutse, wabaye mu ruhande rwacu. Izina ryawe nirihimbazwe. Turagushimye, turagushimye, turagushimye. Nuhimbazwe kandi ushyirwe hejuru. Amasaha rero tugiye kumva ijambo ryawe, twakwinginze ngo uzubane natwe, ntaba ari twebwe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Kandi buri muntu wese ugiye kumva ijambo ryawe, ntaba ari we, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru, kandi ijambo ryawe rigira aho rikura benshi ndetse n'aho ribashyitsa. Ijambo ryawe ryubake, ijambo ryawe risenye, ijambo ryawe ryongereremo ibyiringiro mu mitima y'abizera, kandi n'abatarakumenya nabo bakumenye, kuko uri Imana ishoboye byose. Ngakomeza kudushyigikira kandi ubane natwe. Mwuka Wera aganze cyane, bwiza bwawe bube kuri twe, ntaba ari twebwe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Icyo twamaganye ni ugukora k'umwanzi mu izina rya Yesu. Twadutatanije gahunda yose y'umwanzi Satani, tuyiburijemo mu izina rya Yesu, ahubwo duhamagaye Imana n'Umwana n'Umwuka Wera kugira ngo abe ari bo babana natwe muri iri teraniro. Ngaho komeza kubana natwe kandi ukomeze kutugirira neza, ntawe ari twe, mukuzi mwiza, mu izina rya rihabwa icyubahiro, mu izina rya Kirisito Yesu urakoze, amen. Nitwa Tuyishime Moyize, ndi umugabo Yesu yagiriye ubuntu, ndi umukristo ushima Imana. Rero uyu mugoroba nejejwe no kuganira namwe ijambo ry'Imana yashyize ku mutima. Gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cya Mose, ari cyo Kuva, ibice byaho 14, turahera ku murongo waho wa 19, dusoze n'umurongo waho wa 24. Haravuga ngo: Marayika w'Imana wabajyaga imbere, marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abisiraheli arahava ajya inyuma yabo. Ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo, ijya hagati y'ingabo z'Abanyegiputa n'iz'Abisiraheli. Bariya ibabera igicu n'umuriro n'umwijima, bariya ibabera igicu n'umwijima, abandi ibabera umucyo ubamurikira nijoro. Ntibegerana iryo joro, ntibegerana iryo joro ryose. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose, usubiza inyanja inyuma, amazi iyagabanyamo kabiri. Maze hagati yaho yari ari hahinduka ubutaka bwumutse. Abisiraheli bajya mu nyanja hagati, baca nko ku butaka. Amazi ababera nk'inkike iburyo n'ibumoso. Abanyegiputa barabakurikira, amafarashi ya Farawo yose n'amagare ye n'abahetswe n'amafarashi be bajya mu nyanja hagati babakurikiye. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamurura mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa, bacikamo igikuba. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Aleluya. Imana y'amahoro nihimbazwe. Iri ni ijambo ry'Imana dusomye mu gitabo cya kabiri cya Mose, ari cyo Kuva, ibice byawo 14. Twahereye ku murongo wa 19 tugeza ku murongo wa 24. Imana nishimwe, haleluya. Dushima Imana rero kuko Imana yo ari umukozi w'umuhanga, kandi Imana ikora ibitandukanye n'iby'abantu twebwe tujya dukora. Imana yabanye n'Abisiraheli bava mu gihugu cya Egiputa berekeza mu gihugu cy'i Kanani, nk'uko Imana yari yarabibabwiye. Bari bafite isezerano ry'uko bazagendana n'Imana, Imana igakorana nabo, Imana ikabana nabo, Imana ikabagirira neza, Imana ikabaheka, ikabageza mu gihugu cy'i Kanani nk'uko yabibabwiye. Imana nishimwe. Rero Abisiraheli bava mu gihugu cya Egiputa bageze mu butayu, bakoramo urugendo rurerure, bagenda mu butayu bamaramo iminsi myinshi bari muri ubwo butayu. Ariko nubwo bari mu butayu, Imana inangira umutima wa Farawo, iramubwira ngo genda ukurikire Abisiraheli, ntabwo bazagera mu gihugu, genda ubagarure, uko byagenda kose ubagarure, ubasubize mu buretwa wabakoreshaga. Ariko ntiyamenya ko hari icyo Imana bavuganye nayo. Haleluya. Ntibamenya ko Uwiteka hari ijambo yagiranye nabo, ntibamenya ko hari ijambo bavuganye n'Imana ubwo bari mu bunyage, ubwo bari mu gihugu cya Egiputa, ubwo yabakoreshaga uburetwa. Ntibamenya ko Imana yavuganye nabo ikajyana n'abisezerano, aribwo bakoze urugendo bajya mu butayu. Amen. Noneho hano haratubwiye ngo marayika w'Uwiteka Imana wabaga imbere y'Abisiraheli arangije arahindukira ajya inyuma yabo, noneho aragenda ahagarara inyuma yabo. Haleluya. Abava imbere abajya inyuma. Yano ya nkingi y'igicu yabaga imbere y'Abisiraheli yajyaga igendana n'Abisiraheli, kuko iyo yahakambikaga Abisiraheli barahagararaga, aho yahaguruka Abisiraheli nabo bakagenda. Haleluya. Mana nishimwe na nihimbazwe. Bageze ku nyanja itukura, Imana bitegereza inyanja, imbere yabo yari inyanja itukura, inyuma yabo zari ingabo za Farawo. Farawo nawe yarihutaga cyane abakurikiye. Imana nishimwe kandi Imana itugirire neza. Yari abakurikiye avuga ko agiye kubagarura, we niyo ntego yari afite. Ariko intego Imana yari ifite ku Bisiraheli kwari ukubambutsa inyanja itukura ikabageza mu gihugu cy'i Kanani. Haleluya. Mana nihimbazwe. Bagendana n'Imana, bageze ku nyanja itukura babura uko babigenza, batakira Uwiteka. Bahageze aho ngaho barahagarara, babura uko bamugenza, babona ibintu bibacikiyeho, babona inyanja iri imbere yabo, babona amagare ya Farawo abakurikiye, babona imisozi iri impande zabo iburyo n'ibumoso. Uwiteka arababwira ngo mwitinya, mwebwe nimwihagararire gusa, ndaje mbereka agakiza Uwiteka agiye kubazanira uyu munsi. Kuko niko Mose yabwiye ibibazo wese wumva hari ibintu bimuremereye, wumva hari ibimugoye, wumva hari ibimubujije amahoro, wumva hari ibimubujije umutekano, namubwira ngo arangije arababwira ngo mwebwe mwitinya. Imana ibwira Mose, iramuhamagara ngo Mose rambura inkoni yawe hejuru y'amazi. Arangije arambura inkoni hejuru y'amazi, amazi yigabanyamo kabiri, amazi arahagarara, ayo haruguru ababera nk'inkike nayo hepfo abera nk'inkike. Nta yindi yari afite kwizera mu mutima we ko Imana yamubwiye ko bazagendana, ko Imana yamubwiye ko hari ibyo izakorana nawe, ko Imana yamubwiye ko hari ibyo izabakoresha, ko Imana yamubwiye ko bazajyana mu gihugu cy'i Kanani bakagituramo, igihugu gakondo Imana yabahaye. Arangije aravuga ngo ubwo Uwiteka y'amazi yigabanyamo kabiri, abwira Abisiraheli ngo ngaho nimwambuke mugende. Abisiraheli baca nko ku butaka bwumutse, ariko Farawo we ntiyabimenya, yumva ko ari inzira isanzwe, yumva ko ari umuhanda nk'uwundi, yumva ko ari umuhanda nyabagendwa. Arangije akomeza muri iyo nzira na Mose nk'uko yabanye n'Abisiraheli, uko niko Imana izagendana natwe. Mana nihimbazwe. Arangije barambuka, bambukira nko ku butaka bwumutse, amazi ababera nk'inkike. Barambuka. Imana igitegeka ibintu byose bikayumvira, itegeka n'amazi arayumvira. Uwo mwanya Abisiraheli barambuka n'ibyo bari bafite byose, amatungo yabo arambuka, ingamiya zabo zirambuka, bacishaho intama bari bafite n'ibyo bari bafite byose barambuka. Abasirikare n'amafarashi bahetswe, aga ngo nimugende mukurikira Abisiraheli mubagarure, kuko ntabwo bari bwaducikire ku Nyanja Itukura. Ntabwo Imana ijya ibura uko ibigenza. Muvandimwe, mwene data uri kunyumva, ntabwo Imana izabura uko ibigenza. Humura, nubwo ubona bigoye, ntabwo Imana izabura uko ibigenza. Imana ijya yitamurura, Imana ijya yigaragaza ha hantu umuntu abona bimucanze, ha hantu umuntu abona nta nzira. Uko nguko niko Abisirayeli bari bameze. Bageze ku Nyanja Itukura, babona nta nzira ihari, babona nta muhanda uhari, babona ibintu bibaguye, babona imisozi batari bwayurire. Nawe ahari ufite ibigeragezo bimeze nk'iyo misozi, bimeze nk'iyo nyanja, ariko ndakubwira ngo Uwiteka ntabwo ajya acirwa inzira, ntabwo akeneye gutizwa amaboko kuko arihagije. Wowe uri kunyumva, iri ni ijambo Uwiteka ababwiye, ababwira ngo nimutuze mwebwe, mwicecekere gusa, ndaje ndakora ikintu gishya. Haleluya, Mana nihimbazwe. Arangije rero, ageze ahangaha, arangije ku murongo wa 24, aravuga ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamurura mu nkingi y'igicu n'umuriro, Abanyegiputa bacikamo igikuba. Haleluya! Imana yitamurura mu nkingi y'igicu n'inkingi y'umuriro, Abanyegiputa bacikamo igikuba. Haleluya! Mana nishimwe, Mana nihimbazwe. Mana igira neza, Imana ijya itumenyera, Imana iturebera aho tutareba, Imana idutekereza uko twebwe tudatekereza, Imana itubera amaso aho tutakibera amaso. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka ajya yitamurura. Abanyegiputa bakurikira Abisiraheli, ariko ntibamenya ko Uwiteka yabatanze, ntibamenya ko Uwiteka yavuze, yashyizeho birarangiye ku Banyegiputa. Imana nishimwe. Arangije, Abanyegiputa bageze mu mazi, Imana yongera ibwira Mose ngo rambura inkoni hejuru y'amazi. Mose arambura inkoni hejuru y'amazi, aya mazi asubirana uko yari yahoze, ihuhisha umuyaga w'iburasirazuba n'iburengerazuba. Umuyaga urahuha, ya mazi arasubirana, asubira uko yahoze. Aleluya! Uwiteka yitamurura mu nkingi y'igicu n'inkingi y'umuriro. Uwiteka aritamurura mu gicuku cya nyuma. Uwiteka ajya yitamurura, Uwiteka ajya yitamurura aho umuntu abona bimugoye. Uwiteka ajya yitamurura aho hahandi umuntu abona ibintu byose bimucikiyeho, hahandi umuntu abona nta nzira. Uwiteka we ajya yitamurura akigaragaza kuko ari umunyembaraga. Izina ry'Imana nirihimbazwe. Uwiteka ajya yitamurura. Dushimye Imana ko yabanye natwe, natwe iratwitamururira. Nawe muri kunyumva ufite ibibazo bikugoye, ufite ibigeragezo byinshi, Witeka kwitamururire, Witeka abane nawe, Witeka akugirire neza, Witeka akwiteho, Witeka agira icyo agukorera uko yagikoreye Abisirayeli ku Nyanja Itukura. Nje nkubwira ngo witinya, kuko Uwiteka ajya yitamurura. Haleluya! Witeka ajya yitamurura, Witeka ajya yitamurura mu bibazo byawe. Witeka yitamurure mu byifuzo ufite bikomeye, Witeka yitamurure mu bigeragezo bikugoye, Witeka aho ngaho yitamurure. Ngo tuza gusa, wowe urebe mu ijuru. Reba Abisiraheli bageze ku Nyanja Itukura, bubura amaso bareba mu gihugu cyo mu ijuru, bavuga ngo Abanyegiputa baratubonye, bavuze ngo Farawo aratubonye. Witeka aho ngaho aritamurura. Mana nihimbazwe. Witeka ajya yitamurura, aritamurura mu nkingi y'igicu, yitamura mu nkingi y'umuriro, yigaragariza Abisiraheli. Ariko Imana nishimwe, Imana yabanye n'Abisiraheli, irabaringira, ibakura mu Egiputa, ibageza mu gihugu cy'i Kanani, ibambutsa Inyanja Itukura. Uwiteka abana nabo, Uwiteka aritamurura, Uwiteka aritamurura. Imana nihimbazwe, Imana igira neza, Imana ishimwe kuko ijya yitamurura. Nawe ikwitamururire, wowe ufite ibikugoye. Wowe ufite ibiguhangayikishije, wowe ufite intambara zikugoye, wowe ufite n'ibibazo bikumereye nk'imisozi ya yindi yari ikikije Abisiraheli, Uwiteka akwitamururire kandi akubera umutabazi. Uko yatabaye Abisiraheli bageze ku nyanja itukura, Uwiteka barika kurengera, Uwiteka akurengere kandi Uwiteka abane nawe. Imana igira neza rero, yo ntabwo ijya yita ngo irebe ngo umuntu ngo ibintu ngo biramugoye, yo ntabwo ijya igira ubwoba kuko ari inyamaboko, irihagije, ntabwo ikeneye gutizwa amaboko ku bibazo byawe. Imana irihagije. Ndakubwira ko ibibazo byawe Imana yihagije. Kuri ibyo bona bikugoye, kuri ibyo bikubereye nk'inkike, kuri ibyo bikubereye nk'imisozi, Uwiteka arihagije. Humura, utuze umutima, wowe reba Imana gusa, wowe reba mu ijuru hariyo ubutabazi. Uko yatabaye Abisiraheli bageze ku nyanja itukura, nawe ari kwigaragariza. Uko yitamuruye mu nkingi y'igicu n'inkingi y'umuriro, Witeka nawe akwitamururire, akwigaragariza wese, Witeka mwitamururire. Imana nishimwe kandi Imana ihimbazwe. Amasaha rero turanezerewe cyane, tunejejwe n'Imana mu mitima. Ntabwo Imana ijya ibura uko ibigenza, ntabwo Imana y'ijya iticirwa inzira, ahubwo yo yishakira inzira. Naho bikomeye Imana irahaba, Imana ikabihindura ibyoroshye. Aho umuntu abona ko ibintu bimucanze, Imana y'ijya ibicangura. Bisirayeli bageze ku nyanja itukura, Imana irabicangura. Ibyo babonaga bibacanze, Imana irabicangura, itanga inzira no mu nyanja, Abisiraheli barambuka. Yaciye inzira mu nyanja, Abisiraheli bakambuka. Ntabwo izabura kukugirira neza, ntabwo ibyawe byayinanira, ntabwo ibyawe byayinanira. Muvandimwe, mwene data, mushiki wanjye uri kunyumva, ntabwo ibyawe byayinanira. Wowe yihanga amaso gusa, aho ngaho niho hari gutabarwa. Imana nitugirire neza. Uwiteka rero ajya yitamurura, nawe akwitamururire muri iri teraniro, akwitamururire ku bari kunyumva, Uwiteka bitamururire. Imana nitugirire neza. Dushimye Imana rero ko yabanye natwe. Narindi kukubwira ngo Uwiteka akwitamururire. Nari mfite intego y'ijambo ivuga ngo Imana ijya yitamurura mu gicuku cya nyuma. Aho ngaho mu gicuku cya nyuma Uwiteka ajya yitamurure. Imana nishimwe kandi Imana ihimbazwe. Dushimye Imana rero ko yakomeje kubana natwe, dushimye Imana ko yabanye natwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana, kandi abaryumvise bose Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mwinshi kandi umugisha utagabanyije. Reka dusenge Imana, dusengera abagize ibyifuzo, mwami, bafite ibyifuzo bifuza ko Imana yabasubiriza. Imana irashoboye, ntabwo ikeneye gutizwa amaboko, ko niko ndi kukubwira. Imana irihagije, irihagije, ibyawe ntabwo byayinanira. Wowe reba mwitumbira Imana gusa kandi wizere ko Imana ishoboye byose. Abisiraheli bizera ko Imana ishoboye byose, bagendana nayo, ntabwo yigeze ibasiga, yagumanye nabo, ibabera inkingi. Aho yabambaga ihema, aho ngaho niho baturaga, bakaba muri iryo hema ry'Imana, bakagendana n'Imana. Nawe mwene data, mushiki wanjye uri kunyumva, ndakubwira ngo Uwiteka ajya yitamurura. Reka dusengere ibyifuzo ku bagize icyifuzo, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha cyane. Mana, turagushimye, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye imbabazi zawe nyinshi n'urukundo. Ujya witamurura mu nkingi y'igicu n'umuriro. Mwami Imana, witamurura Abisirayeli, twarabibonye bambutse inyanja itukura. Aba bashiki bacu, bene data bagize ibyifuzo bitandukanye, Mana, buri muntu wese ufite ibibazo, ntuhaze kwifuza kwe. Ugukeneye ubufasha, Mana, umufashe. Ugukeneye wo kwamugirira neza, numugirire neza. Yaba abari mu iri teraniro n'abatari muri iri teraniro, Mana, ubagirire neza. Komeza guhaza kwifuza kw'abantu bawe kandi ukomeze kubana nabo kandi ubagirire neza. Abari bacitse intege, ntubasubizemo imbaraga. Bari babuze kwizera, ntubasubizemo kwizera. Abumvaga ko bitagishoboka, Mwami Imana, ntubasubizemo kwizera, kuko byose birashoboka. Ngaho ukomeza kubana nabo kandi ukomeze kubashyigikira, kandi buri muntu wese, Mwami Imana, uhaze kwifuza kwe. Urakoze, ni mu izina rya Kirisito Yesu, amen. Reka dusengere n'abantu. Bagize icyifuzo cyo kugaruka ku Mwami Imana, cyangwa se bumva bajya mu nzira yo gukurikira Imana, cyangwa se bari bacitse intege, bumva banamutse, bumva basubiye inyuma, ariko nimba hari abizeye bifuza ko bakizwa, reka tubasengera Imana. Mana, turagushimye, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye imbabazi zawe nyinshi n'urukundo. Tukweretse izi ntama zawe rero zigarutse mu mukumbi wawe. Hari izari zikuvuyeho, Mwami Imana, zigiye inyuma y'urugo, ariko bumvise ijambo ryawe, batsinzwe n'ijambo ryawe, barakugarukiye. Nawe nubagarukire, Mwami Imana, nubane nabo kandi ubakomeze. Imbaraga z'Umwuka Wera izo zitinde kuri bo cyane. Bwiza bwawe nibubane nabo, Mwami Imana, nubashyigikire kandi ubane nabo, ubagirire neza. Mwami Imana, ukomeze kubaragira, kuko uri umwungeri mwiza utajya uzimiza. Ngaho ukomeza kubashyigikira kandi ubane nabo, natwe twese ubane natwe. Mugisha wawe nuganze kandi amahoro yawe naganze, mu izina rya Kirisito Yesu urakoze, amen.